Papa wawe arimo? Arimo, muzehe. Okay, ngwino noneho tujyane. Ase wagiye kumureba? Reka- Wenda ntukamenyere ariko. Utangiye no kumenyera Ntukamenyere unkubita, utangiye kuko- kumenyera unkubita. Papa iwe, wa mukwe wawe ni igini. What you need, tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need, tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need, tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need, tell me, tell me, tell me. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. 'Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down. I don't wanna let myself down. Bite, Diya? Ni byiza. Se ko ufite umunabi? Nta muntu wari ufite, ariko wize unyihobereshwa. Ngansuhuza neza, nta kibazo. Utansuhuje ntabwo wambwira ibyo umbwira ngo ugende. Ngo nkubwire ibyo nkubwira ngende? Ako Diya, abo ntabwo wari unankumbuye? Ahubwo se ko mperuka warapfuye nkaba ndi kukubona? Simperuka barakubitse aho wapfiriye, ariko ushobora kuba n'ubwonko. Ariko narapfuye, waje kunshyingura. Numvise babivuga. Reka nkubwire, ahubwo soza ikintu cyari kinzanye. Urabizi, naje iwanyu mfata irembo, ndakwa, ntanga inkwano. Ikintu cyari gisigaye bwari ubukwe, sibyo? Nagira ngo rero nkumenyeshe ko uyu munsi ndashaka kukurongora ukaba umugore wanjye. Ariko mana, njyewe? None? Njyewe? Nese inkwano zanjye zapfa Njyewe? ubusa? Nyine. Wowe nyine. Sha, urasuzugura. Mana yanjye, cyakora kankubwize n'ukuri, ubu wicaye nicyo kikozanye hano? Nicyo kinzanye nyine, ariko gusa hagati aho ntago ari ukugutegeka, nagusabaga, ariko twabikora mu Oya. bwumvikane. Kandi njye nawe? Njye nawe nyine tugakora ubukwe. None se umva ikibazo ngiye mfite, nawe umfashe kubitekereza, sibyo? Nyine njye. Murumuna wawe Bureka ndebe. Umva se. Hindukira ndebe. Umva ariko. Njye nawe nyine. Umva se, murumuna wawe urabizi. Ujya usara, ariko warasaze. Se Aho wapfiriye aho wapfiriye warasaze. Watuje nkakubwira igitekerezo cyanjye. Igitekerezo cyanjye ntabwo kindeba, ariko ntabwo ndi murumuna Murumuna wawe wanjye uri kuvuga. ntubizi ko namukoye? Nimba Naramukoye, nafashe irembo, twasohoye invitation, twari tugiye gukora ubukwe, arapfa. Mbizi. None se inkwano Windugiriza zanjye zapfa None- ubusa? Ugomba nyine kuza Jya mu cyimbo kuzisaba cye. uwo wakoye. Oya, wowe ugomba kuza mu cyimbo cye. Nese ntabwo wanamuzungura abaye adahari? Niyo nzugura abantu bapfuye, mbabarire, simari. Umva, murumuna wawe yarapfuye Wibeshye. kandi nari Wayobye narakoye. inzira, wayobye inzira. Aya, ntabwo ibyo ntabwo nabyemera. Ngomba kukurongora ukaba umugore wanjye mu Noneho cyimbo cya murumuna wawe ukamubwira. wapfuye. Mbere yo kuza kumbwira ibyo ngibyo, ujye umenya no kwambara amashati. Do reba, wajya ugiye gucirira imbwa. Okay. Reka nkwereke, ntabwo nshaka kwenda ko tubigira ibintu n'ubundi. Njyewe uri kundakaza, unsanze hano nta kibazo nifitiye. N'ubundi uri umuntu tuzabana iteka n'iteka, sibyo? Ntabwo ari ngombwa ngo dutangire duterane Njyewe amagambo. ngende cyangwa wowe ugende? Njye ngende cyangwa wowe ugende? Wintesha umutwe pe. Banza basi wambaye do ibaze gena. Umva se, reka tubyoroshye, sibyo? Ibi byoroshye? Reka tubyoroshye, tubifate byoroshye. Urumva n'ubundi mbigiyemo nkarakara, n'ubundi niwe wabihomberamo, sibyo? Ushobora kurakara nkahinduka ikindi kintu. Nakubajije njye ngende cyangwa wowe, kuko uri kuvuga ubusa. None se icya mbere, uremera ko nkurongora ukaba umugore wanjye mu cyimbo cya murumuna wawe wapfuye? Njyewe nubwo wapfa ukongera ukazuka, ntabwo byakunda. Hano ifite ibintu byinshi byo gukora. Ariko reka nkubwire, ubundi uretse kuruhanya, sibyo? Uretse kuruhanya, urabona inkwano nagiye nkakorera i Bugande, urumva, nkiba abazungu, nkabiba, urumva? Warabahingiye uranabiba. Uri kumva naziburira ubusa? Ubundi kuri ikigoryi ujya guhingira inkwano igo. Ngaha basi, uretse nkwereke, reka nkwereke. Ntabwo gira Kugira ngo indeba, gira ubyemere. gira umva imbere. Kugira ngo byemere. Gira umva imbere nyine, mfite nifite ibintu byinshi byo gukora, ah. Kugira ngo basi wemere ko ngukunda, reka nkwereke, sibyo? Njyewe? Basi kugira ngo wemere ko ngukunda, sibyo? Reka mbikwereke, sibyo? Aya, yego. Utangiye kwibonesha ibintu by'abapfumu se mu mukunda? Ase? Njyewe ntabwo ndi mutoya nka wa murumuna wanjye. Toka kure wakibwa we se nibi. Buriya rero reka nkwereke. Niwanga ko nkurongora ku neza, urumva, umva mbikubwire se. Ase wihaye Biraba akazi? ku ngufu. Umva nkubwire, wihaye akazi ko gutesha abantu umutwe muri Kigali. Ninde ntesheje umutwe? Njyewe uri kunzengereza pe, nk'ubu ibyo nari ndimo. Nese niba ngukunda, nkaba iwanyu narabahaye inkwano? Genda ujye kuzibaga, uzi aho bari. Njyewe ngeze ariko warasaze. Njyewe ubwo ikintu nibaza, usigaye uracyari muzima? Byagenze bite? Cyangwa wenda wa mugani nshobora kuba nazanye umushiha, ntazi ikibazo ufite. Warasaze, waje gusara. Njyewe nsara? Utangiye kunkanga. Kuba warasaze ni ikibazo cyanjye? Naguhamagarira ariko bakakujyana kwa muganga, ntaribi. Njye ntabwo ndi umwana mubi nyine Reka ku buryo nkubwire, ntanaguhamagarira. Kuba ubona nagucishije make ngo kubera ko nagukunze, nibwo impamvu uri kumva narasaze? Ese ushaka kunkubita? Oya, ariko nibiba ngombwa ndakora icyo ngomba gukora, ariko nkujyana, uri kumva? Ase wamvuye imbere, nari mfite ibintu ndi kwikorera, uje kuntesha umutwe, wagiye. Amafaranga Ufite andi mafaranga nkurangire? Amafaranga yose Nkurangire nari mfite. umukobwa wundi ujya gukwa? Ngiye nshaka uw'iwanyu, kandi Uw'iwacu. uw'iwanyu usigaye ni wowe. Rero ngomba kuzarongora nkamugira umugore. Yego. Uri kumva? Warabarwaye ariko, yego. Ese mu rugo barimo? Genda, si wafunguye, genda ujye kuyibariza, wenda ya mbwa yakurya. Izabona nyiri mu byiciro by'umuntu waribwa nimba. Sha, wa mugani cyakora nibyo pe, akantu uvuze niko, nta n'ubwo imbwa Bakatangiye yakurya. kunkunda se? Indugu mpfambara, cyangwa urashaka ko nguceka? Nta mikino njya ngira. Si ubwo wakubita umugabo muzabana iteka ryose? Wowe fa wari warifatiye Linda, umufata umucisha, ah, ndakumena. Njye nta mikino ngira. Erega ibyo wakwigira byose, ubundi tuzarubanamo, sibyo? Papa wawe arimo? Arimo muzehe. Okay, ngwino noneho Ase tujyane. wagiye kumureba? Erega- Wenda ntukamenyere ariko. Utangiye no kumenyera Ntukamenyere unkubita. kuko- Utangiye kumenyera unkubita. Papa, iwe wa mukwe wawe ni igini.